Mwami Yesu ndagushima kuri mwene data kuri uyu muvandimwe turi kumwe ndagushima ko utugiriye neza kuduha aya mahirwe kandi yo kongera kuba mu maso hawe. Ndasaba ngo utugiriye neza kandi buri muntu wese mwami umukomeze. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndasaba ngo ukuboko kwawe, ndasaba ngo imbaraga zawe, ndasaba ngo ububasha bwawe, ndasaba ngo icyubahiro cyawe mwami kibe kuri twebwe. Buri muntu wese ugiye kumva iri jambo rimugirira akamaro, nanjye ugiye kurivuga mwami ringirira akamaro, ngaho uvugane natwe, ukorane natwe. Ni wowe nta wundi Mana, nta wundi twizeye, nta wundi tuvuga, nta wundi duhamagara. Ndagushima ko udufitiye byinshi kandi ndagushima ko waduteguriye byinshi. Reka amahoro yawe n'ubuntu bwawe mwami bikomeze bibane natwe. Icyubahiro cyawe n'ubuntu bwawe n'imbaraga zawe zinkoreshe. Simvuge havuge wewe, sinkore hakore wewe. Ijambo ryawe rikore ku mitima ya benshi Mana, kandi ijambo ryawe rihindure imitima ya benshi. Urakoze ko wumvishe gusenga kwanjye kandi wumvishe gusenga kwa buri umwe wese uraha. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bene data, bavandimwe bakundwa bo mu isaha y'agaciro, ndagira ngo tuganire namwe ijambo rivuga ngo ntabwo wibagiranye cyangwa se ntabwo wibagiranye. Iri jambo rivuzwe cyangwa se uyu mutwe w'ijambo uje mu gihe gikomeye isi yose iri mu kato, navuga ngo akato, hafi miliyari zirenga eshatu z'abantu ziri mu kato, cyorezo cyitwa COVID-19. Corona virus 19 cyangwa se virusi ya corona, iyo bita COVID-19. Ubu ngubu ibintu ntibyoroshye, abantu bafite ubwoba, abantu bari mu mazi wabo, abantu barafungiranye, abantu ntibazi icyo gukora, abantu ntibazi aho bava n'iyo bajya, abantu ntibazi mu by'ukuri uko bagomba kwitwara muri ibi bihe. Donc abantu bararushye, abandi nabo bafite guhungabana muri bo, ntibazi uko ibi bizarangira. Abandi muri bo baribaza ati se koko ibi bintu nzabikira. Hari abandi barwaye ubwoba bwatumye biyumva udusonga, bakiyumva umuriro, bakiyumva hirya no hino, bumva ko basa naho barwaye kandi batarwaye mu by'ukuri. Ibi ni ibihe navuga bikomeye cyane kandi bigoye. Ni ibihe navuga bibabaje imitima y'abantu benshi. Umuntu wese aribaza ati se bizajya he, ari ukomeye, ari uworoheje. Ahandi muri Amerika yahuye n'ikibazo, ntirimo irwanisha amasasu. Yaba ari amasasu, ibirimo irwana. Yaba ari tekinoloji, ibirimo ikora. Ariko indwara yabatunguye. Abantu bavuye ku tuzi, abantu baricaye, abantu ntibazi icyo bakora. Leta irimo irashakisha amafaranga ngo ifashe abantu. Iratanga tiriliyoni zigeze kuri ebyiri kugira ngo babashe gufasha abaturage, babashe gufasha inganda zaguye. Donc ibintu bimeze nabi. Muri make umuntu yabitekerezaho cyane, urebye nk'aho muri Amerika igihugu cyabuze igisubizo, narimo nkurikira amakuru muri Israel, igihugu cya mbere muri tekinoloji n'ubuganga, hamaze gupfa abantu benshi muri Israel, babuze uko babigenza nabo. Ibaze Israel ibiri imbere en avance muri tekinoloji, ndetse n'ubuganga bwawo muri Israel buteye imbere cyane ubuvuzi, ariko nabo byanze. Donc wareba rero ibihugu bikomeye byananiwe, ibihugu bitumenyereye byananiwe, none umuntu akaba yakwibaza ati se ibi bintu ni bite? Ese Imana yatwibagiwe? Ese Imana aho iranzi cyangwa iratuzi? Ubutumwa bw'uyu munsi ni ubutumwa buvuga rero ngo ntiwibagiranye cyangwa se sinakwibagiwe. Turasoma mu gitabo cya Yesaya 49:14 kugera ku 16. Yesaya 49:14 kugera ku 16. Ngo ariko Siyoni aravuga ati Yehova yarantaye, Uwiteka aranyibagiwe. Mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa, ntababarira uwo yibyariye? Icyakora wabasha kwibagirwa, ariko njye sinakwibagirwa. Dore nguciye mu biganza byanjye
nkuca imanzi kandi nkike zawe ziri imbere yanjye iteka. Ngo ariko Siyoni aravuga ati Yehova yarantaye, Uwiteka aranyibagiwe. Ibi byabayeho igihe kimwe muri Israeli, nabo baravuga ngo Imana yaradutaye, Imana yaratwibagiwe. Mwe n'ubuzima bubaho, mwe n'imibereho ibaho, aho umuntu yumva yibagiranye cyangwa se yatawe, ukavuga ati ariko se Imana iracyanyibuka, koko Imana iranzi, koko Imana izi uwo ndiwe, yarantaye. Kuko iyo Imana itana, siba mfite iki kibazo niki, siba maze gupfusha, kwamburwa, gutakaza, kukuramo inda akakageni, gutakaza abafiyanse igihe cyose, ngiye gukora ubukwe bigapfa, cyangwa se ngiye kurongora bigapfa, cyangwa se ababyeyi banjye bakagenda ngasigara n'imfubyi, cyangwa se abana banjye bakana ngasigara ni njyenyine. Iyi Imana iyo Uwiteka aza kunyibuka, simba ni muri ibi bibazo. Uko ariko umuntu wese yavuga iyo ari mu bibazo nk'ibi, na Siyoni yarabivuze ngo Uwiteka aranyibagiwe, Uwiteka yarantaye. Ngo ariko se Imana irabaza ngo umugore yakwibagirwa umwana yonsa? Ese ntababarira uwo yibyariye? Ko uyu mugore atibagira umwana yonsa kandi akamugirira imbabazi umwana yonsa, ngo nanjye Imana nukomeze, ngo icyo akora, ngo hari igihe umugore yakwibagira umwana cyangwa atamugirira imbabazi, bibaho ibyo bihe. Ubwo umubyeyi ashobora kurwara mu mutwe ntamenye umwana we, bamumuzanira ntamumenye, akamwibagirwa cyangwa se ntamubone, ibyo bibaho. Ko ashobora kugera muri ibyo bihe, umuntu ashobora kugera muri ibyo bihe, cyangwa se ahantu ari mu bibazo akibagirwa n'abana, ibyo bibaho. Hari abagira ibibazo akavuga ngo ngiye kwiyahura, akagenda akiyahura, akizingiramo akagozi agapfa, akibagirwa abana yabyaye uko bagiye kumera, ibyo bibaho. Ngo nubwo ibyo byaba ku bantu, nubwo ibyo byagera ku badamu, byagera no ku bagabo, bakibagirwa abana babo, ngo njyewe ngo Uwiteka sinzakwibagirwa, ngo dore nguciye mu biganza byanjye kuca imanzi. Mu bundi buryo nkwanditse mu kiganza cyanjye, nkwanditse mu kiganza cyanjye. Donc uranditse mu kiganza cy'Imana izina ryawe uca imanzi. Donc ni nka kwa kundi ugenda kwibuye ukaryandikaho ukoresheje icyuma, ugasatura ibuye ugashyiramo, nawe ngo wanditse mu kiganza cy'Uwiteka. Ntiwandikishije wino n'ikaramu, ahubwo wandikishijwe inkovu. Hari inkovu ziri mu kiganza cy'Imana, izo nkovu ariyo zina ryawe. Iyi Imana ivuze mu gitondo irakubona, inkike zawe ziri imbere yanjye iteka ryose. Ni ukuvuga ngo imbere igikanka cyawe, umubiri wawe uri imbere y'Imana, Imana irakubona. Rero hari ibintu bifatika muri Bibiliya bitanu byerekana ko udashobora kwibagirana, ibihamya bitanu cyangwa se ibyo Bibiliya ivuga. Ibyo Bibiliya ivuga mu byanditswe hari byinshi, ariko nyine nafashe bitanu Bibiliya ivuga bigaragaza ko Imana itakwibagirwa. Icya mbere, Imana niyo muremyi wawe, Imana niyo muremyi wawe. Ntabwo wavutse kubw'impanuka, ntiwaje kuri iyi si witembereye, cyangwa se ntiwizanye, cyangwa ntiwazanywe n'ubushake bw'umugore n'umugabo. Oya, niyo yemeye kwizaho, irakurema mu shusho yayo, waremwe n'Imana. Uburyo umubyeyi adashobora kwibagirwa umwana yonsa, niko n'Imana idashobora kukwibagirwa kuko yakuremye. Umwana yibyariye ntiyamwibagirwe, nkanswe noneho uwo wiremeye. Impamvu Imana idashobora kwibagirwa yiremeye nuko yamuremye mu shusho yayo. Ufite ngo urasa n'Imana, wowe uri Imana ntoya, ishusho yawe ni Imana. Imana rero uko itibagiwe ishusho yayo, niko nawe utakwibagirwa kuko uri ishusho yayo. Itangiriro rimwe makumyabiri na karindwi Bibiliya ivuga ngo Imana ngo irema umuntu ngo agire ishusho yayo, ngo afite ishusho y'Imana, ngo niko yamuremye, ngo umugabo n'umugore niko yabaremye. Umugabo n'umugore baremwe mu ishusho y'Imana. Bivuze iki? Wowe urasa n'Imana, Imana yiyambuye ku ishusho yayo irayiguha.
Fongo rero imana ikwibagiwe iba yibagiwe ishusho yayo uri ishusho y'imana ukusa kose ukuteye kose abantu bavuga ngo uri mubi cyangwa uri mwiza ibyo aribyo byose uri ishusho y'imana rero imana ntiyakwibagirwa kuko uri ishusho yayo uko itakwibagirwa ishusho yayo niko nawe itakwibagirwa uranyumva neza ntiyakwibagirwa kuko uri ishusho yayo imana ntabwo yakwibagirwa ishusho yayo ntibibaho Yesaya 49 ku murongo wa 15 ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa oya umwana yibyariye ese ntiyababari uwo yibyariye ngo icyo akora wabasha kwibagirwa ngo ariko njyewe sinzakwibagirwa imana ntishobora kukwibagirwa na gato ntishobora kuko ari yakuremye abefeso 2:10 bibiliya ivuga ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri kristo yesu turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri kristo yesu twebwe turi abo yaremye uri uwaremwe n'imana icyo ni iki gifatika cya mbere kigaragaza ko imana itakwibagirwa igifatika cya kabiri ni uko imana igutekerezaho buri mwanya wari wabona abantu bakundana bakomeza batekerezanya waba uri mu biro ukamutekereza waba uri mu rugo ukamutekereza waba uri ku kazi ukamutekereza iyo ufite inshuti yawe umufiance wawe umugore wawe umwana wawe ukomeza umutekereza buri mwanya ahuri imana natwe nitwitekereza uko utekereza umufiance wawe nawe niko imana igutekereza uko utekereza umugore wawe niko imana itekereza ubugingo bwawe uko wari utekereza abana bawe niko imana nayo igutekereza ariko noneho birarenze kuko hari akanya gato akazi ka kubana kenshi ukibagirwa ko wonsa ukibagirwa ko ufite umugabo ukibagirwa ko ufite umugore cyangwa se ukibagirwa inshuti yawe warangiza akazi kakuvuye mu kibuga bibaho ko wakwibagirwa umwanya muto ariko imana yo ntishobora kukwibagirwa iwe uri gutekereza buri mwanya umva uko bibiliya ivuga muri zaburi 139 ku murongo wa 17 n'uwa 18 ngo mana ngo erega ngo ibyo utekereza n'ibyo igiciro kuri njye ngo erega umubare wabyo ni mwinshi nabibara biruta umusenyi ubwinshi ngo iyo nkangutse turacyari kumwe ibyo imana igutekerezaho buri mwanya ibyo imana ikwibazaho buri mwanya biratangaje imana igutekerezaho buri mwanya ibyo untekerezaho n'ibyo igiciro byinshi imana igutekereza ibintu bikomeye imana itekereza ubuzima bwawe Yeremiya 29 ku murongo wa 11 bibiliya iravuga ngo rega nzibyo nibwira nzabagirira nzibyo nibwira imana igufitiye gahunda irakwibwira ngo ni amahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma ni ku iteka avuga imana ifite imigambi ifite ibitekerezo ibitekerezo igutekerezaho ngo rega nzibyo nibwira nzakugirira nzibyo ngutekerezaho imana igutekereza buri segonde buri munota buri kanya kose iragutekereza buri segonde buri munota imana iragutekereza amen imana izi n'umubare w'umusatsi wawe wumva ukuntu imana itangaje mu gutekereza kwayo wari uzi ko iyo ugutekereje ibara n'umusatsi wawe imenya n'inzara zawe imenya n'ubuzima bwawe ibanya na buri kintu cyose Matayo 10:28-31 bibiliya iravuga ngo kandi ntimuzatinye abicumuri badashobora kwica ubugingo ngo ahubwo mutinye ushobora kwica ubugingo n'umubiri muri gehinongo 29 ngo mbese ibishwi bibiri ntibabigura ikuta rimwe inyoni ebyiri ntizigurwa ikuta rimwe izo ni inyoni ngo ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gipfeso atabizi za nyoni bagura ikuta rimwe urufaranga rumwe urudolari rumwe ntikigwa hasi ngo gipfe imana itabizi imana yita ku nyoni ikamenya n'igihe zapfuye kandi ziguga ikuta rimwe ntizigugwa isenti rimwe ngo ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabaze yose ngo nuko ndi mutinyi kuko muruta ubwinshi muruta ibishwi byinshi ngo ndetse imisatsi yo ku mitwe yanyu irabaze yose imisatsi yo ku mitwe yanyu irabaze yose amen imana irayibara umwe iyo byiri eshatu kagera ku gihumbi nanjye sinzi imisatsi yanjye umubari wawe izo ntete z'imisatsi yawe ntiwazibara ngo uzimare yewe nubwo wanayimara zagutwara iminsi kugira ngo uyibare ariko imana irabizi iyo kamwe kashaje kahindutse uruvi iba yabimenye mbere y'uko wowe ubimenye iyo kaguye hasi n'umusatsi wawe wasize kwa kinyozi hariya muri salo wa musatsi waguye hasi imana irawuzi wewe ntuwuzi ufata gusa ku rushyi rwawe ugata ariko imana uyibizi
Imana izi izina ryawe kini cya gatatu ugomba kumenya Imana izi izina ryawe kini kimenyetso cya gatatu cyangwa se ni gifatika cya gatatu Imana wari mu mushusho yayo iragutekerezaho uri mwanya icya gatatu izi izina ryawe ndetse yamenye izina ryawe mbere yo kuvuka Yeremia Yesaya 49:1 Bibiliya iravuga ngo nimunyumve mwabirwa mwe namwe mahanga ari kure nimutega amatwi Uwiteka yampamagaye ntaravuka kiri mu nda ya mama yanyise izina Imana yakwise izina ukiri mu nda ya mama wawe Imana yaguhamagaye izina papa wawe na mama batararimenye batararivuka kuko bari kwise umaze kuvuka ariko yari kwise utaravuka Ntabwo iryo mama wawe na papa bakwise ari impanuka ni Imana iribashiramo kuko ngo yaguhamagaye utaravuka izina ryawe rero irarize ntako ni Imana yamenye izina ryawe utaranavuka none ngo ikwibagirwe umaze kuvuka kibishoboka izina ryawe ryanditswe mu kiganza cy'Imana 49:16 Yesaya ngo dore nguciye mu biganza byanjye nguci imanzi kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka Muzindi bibiliya bibiliya vuga ngo dore izina ryawe ryanditse mu kiganza cyawe nguciye imanzi mu kiganza cyanjye ndakwanditse kandi yandikishije icyuma ntiyandikishije wino izina ryawe ni inkovu igaragara mu kiganza cy'Imana iyi Imana irebye iraribona ese iyo guhamagaye utaravuka ikaguca imanzi mu kiganza ikakwandika mu kiganza cyayo izakwibagirwa ite kuko iyo ibyutse iyo yiriwe iyo bwije irebye mu kiganza irakubona wanditswe mu kiganza cy'Imana humura ntiwibagiranye amen amen ntabwo Imana ishobora kukwibagirwa kandi ntabwo izakwibagirwa n'umunsi nuko kubera iki wanditswe mu kiganza cyayo Imana irakuzi izi zina ryawe izi zina ryawe pe irarizi izuriwe izukusa izukumeze izina ryawe nakakazi nako mu bwana Imana irakazi Naka kazi na kandi wiyise Imana irakazi. Imana irakuzi pe izi zina ryawe. Ese yakwibagirwa ite izi zina ryawe. Imana yaguta gute yaguhana gute izina ryawe. Humura rero. Tubona ibiri uyu munsi. Turebe ibiri imbere yawe. Turebe ikorona, turebe nibisa nayo, turebe inzara ufite, turebe ubushomeri ufite, turebe ingorane ufite ngo ugire ngo Imana yakwibagiwe. Never. Imana ntiyakwibagirwa. Oya, Imana ntiyakwibagirwa. Turebe ubuzima urimo ubwire ngo Imana yakwibagiwe oya ntiyakwibagiwe ntiyakwibagiwe na gato icyakane gihamya cyo muri Bibiliya kigaragaza ko Imana itakwibagiwe kandi itazakwibagirwa uruwe reka ndahe nk'urugero isaha fite isaha hano isaha yanjye ni yanjye iyo ndyame ndayambura iyo mzutse ndayambara iyi mpeta ni yanjye iyo ndyame ndayambara iyo mzutse ndayambura ni byanjye kuko ari byanjye nta wabitwara keretse umujura ariko nawe mufashe yabiriho yabigarura Ariko ngiye hose iyi mpeta ndayambara ni yanjye. Isaha ndayambara ni yanjye. Kubera iki? Nta wundi wayiguze ni njye wabyiguriye. Byavuye mu mafaranga ya. Iyi shati ni yanjye. Kuko ari yanjye rero sinshobora kuyibagirwa. Iyo nyibonye ndayibuka. Igihe cyose iri imbere yanjye menya ko ari yanjye igihe impeta iri hasi cyangwa isa menya ko ari yanjye niko natwe tumeze turi ab'Imana ab'Imana rero ntishobora kubatererana ntishobora kubibagirwa kuko turi abayo nta wundi twitirirwa Imana turi abayo ntishobora kutwibagirwa Yesaya 43:1 ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Israeli aravuga ati witinya kuko ragucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye ariko noneho
Uwiteka wakuremye wewe Yakobo vuga izina ryawe njyewe Gitwaza wewe nde vuga izina ryawe Uwiteka wakuremye wowe Gitwaza vuga izina ryawe akakubumba wowe Paul wowe Jean wowe John wowe Peter Uwiteka wakuremye Uwiteka wakubumbye wowe ngo witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe umviri rya Mungu uruwanje uruwe uri uwe uruwanje uri domaine privé urakarima ke urubutunzi bwe uri umuntu we urahantu he uri uri umwandu we uri umurage we uri gakondo ye ntashobora kwibagirwa zenda tuvuge nk'umuntu ufite inzu Imana yagiriye ubona akagira inzu iyo nzu niye ntiwayibagirwa aho urayo wose uza wibuka inzu yawe ati iki cyumba kiri nagusa n'icyanjye ahari nagusa n'inzu yanjye kuko ni yawe iyo uganiye mu modoka yundi ufite imodoka ati uzi ko iyi modoka yenda gusa n'iyanjye isa n'iyanjye kuko ni yawe urayibuka ntushobora kuyibagirwa keretse warwaye cyangwa se keretse ubwonko bwayaze ariko igihe cyose uri muzima wibuka ibyawe imana nayo nuko ubwonko bw'imana ni buzima ni butaraga uruwe uruw'imana uruwayo uruwayo rero imana ntishobora kukwibagirwa ngo bigenderaho imana ntishobora kukwibagirwa ngo ibintu bipfiraho oya niba uruwayo rero imana izi abayo aha mu gitabo cya kabiri cya Timoteo kabiri 19 Bibiliya iravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe amen Uwiteka azi abe nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditse haya magambo ngo Uwiteka azi abe Uwiteka arakuzi ko uri umwana w'Imana Uwiteka arakuzi ko utari uwawe ngo wigenge uri uw'Imana Uwiteka azi abe uri uw'Imana ntukongere gutinya ntukongere gucogora ntukongere kugira ubwo uruwe uwe se aricwa n'inzara uwe se arasabiriza uwe se aragira ate ibyo byose nubwo waba uri mu bicamo menya kuri uwe mu kanya gato araza kukugoboka mu kanya gato araza kukwiyereka mu kanya gato araza kukora igitangaza kuko Uwiteka azi abe igifatika cya gatanu cyo muri Bibiliya kigaragaza ko Imana itazaguta kandi itazakwibagirwa ni imirimo myiza ukora uyu munsi yari yarateganyijwe mbere y'uko uvuka izo waba urimo ukora uyu munsi imirimo myiza urimo ukora uyu munsi ibikorwa urimo ufasha abantu uyu munsi akazi urimo ukora uyu munsi kubwire ntugire ngo imana yarabyibagiwe niyo yabikoze niyo yakaguhaye uyu murimo urimo iyi pozisiyo urimo ubu buzima urimo ibi bintu urimo imana niyo yabiguteguriye niba nanone uyu munsi utabirimo ariko yateguye kera aho uzabura ejo humura rero ejo uzabura ahantu heza imirimo myiza ukora uyu munsi yari yarateganijwe mbere y'uko uvuka imana rero ntiyakwibagirwa kuko izi ni ibyo ugomba gukora ejo n'ibyo uzakora ejo bundi bikubeshaho bibeshaho n'abandi Yeremiya 1:5 ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakweje utaravuka ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga Yeremiya ataraja mu nda ya nyina Yeremiya ataravuka yari yarahawe umurimo kuzaba umuhanuzi imana yamenye ko azaba umuhanuzi ataravuka imuha ako kazi kuzabwira abantu kubwiriza abantu kugarura abantu wewe yaguhaye iki gufasha abantu byenda kuba muri uwo mwanya urimo byenda gucuruza byenda kuba umwigisha byenda kuba umupolitisiyen byenda kuba umukinnyi donc ibyo bintu zose imana irabizi imana rero abiteguye nifuye ngo rero uyu munsi niba utarimo ukora uyu munsi niba uri umushomeri uyu munsi niba akazi katarimo gacamo ejo kazacamo kuko hari imirimo myiza yaguteguriye hari imirimo myiza iri imbere hari mu myiza iri mu ukora uyu munsi niyo uzakora ibyo byose birateganyijwe uyu munsi gusa ushobora kuba uri mu bushomeri ni ukuvuga ngo
urimo uraca mu mataba ariko ugiye kuzamuka kuri ya musozi w'ivyiringi ya musozi w'imigisha yawe iyo umuntu agenda mu rugendo amanuka mataba azamuka imisozi agenda imirambi agenda aramanuka ku nkombe z'inyanja uko aho naho duca hose mu rugendo niko bimeze uyu munsi washobora kuba umushome ariko iyo uzabona akazi ibyo byose ibo mutima mwiza uzakoresha no gukorera abantu no gufasha abantu ibyo byose imana yari yateguye ako kazi kugira ngo uzafashe abandi rero imana yaguteguye uko uzabaho n'akazi uzakora ntishobora kukwibagirwa n'umunsi n'ubu abayefeso kabiri cumi bibiri irava ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza urumva ko hari imirimo myiza yari yaraturemeye kuva kera kugira ngo tubashe kuyigenderamo Imana yaturemeye imirimo myiza kera tutaraba turabo yaremye muri kwa kuturema yari izi imirimo myiza tuzakora tuvuga ngo rero izi imirimo uzakoresha ntabwo yakwibagirwa ahubwo gusa nakanya kakibuze cyangwa se ni igihe kitaragera humura wicika intege uvuge ngo njye yaranyibagiwe ubukene buranyisha inzara iranyisha ibibazo biranyisha humura rero nkubwire ko ejo hazaza izakwibuka kuko yakuremeye imirimo myiza muri Kristo iyi Imana yiteguye kuva kera kugira ngo igendere mo mwene data nsoza ikiganiro cyanjye uyu mwanya ndagira ngo nkwibutse ko mu by'ukuri Imana ntiyagutaye kandi Imana ntiyakwibagiwe Satani ntakumvishe ko usuzuguritse ntacyo uri cyo urapfuye umeze nabi ugiye kugu oya subizwamo imbaraga ongera ukomere kandi wongere wumva ko Imana igufitiye umugambi Abaheburayo 13 5 ku murongo wa 6 Bibiliya iravuga Abaheburayo 13 5 ku murongo wa 6 ngo kuko ubwayo yavuze iti sinza gusiga nato kandi ntabwo nzaguhana nato kuko ubwayo yavuze iti sinza gusiga nato kandi ntabwo nzaguhana nato nicyo gituma duvuga dushize ubwoba tuti uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya umuntu yabasha kuntwara iki uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya umuntu yabasha kuntwara iki ngo ubwayo yaravuze iti sinzagusiga nato mama papa witekeza ko Imana izagusiga ubwayo yaravuze iti sinzagusiga yaravuze iti siza guhana nato iri ni isezerano ridakuka iri ni isezerano rihagaze stand rihagaze riri firm rihagaze very established riri bien établi ni isezerano ritanyeganyega ngo ubwe yaravuze ati siza gusiga nato ntabwo nzaguhana nato kubwizo mbavu ko maze kubimenya rero ngo nanjye ndavuga shize ubwoba ngo ha uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya ikindi umuntu yabasha kuntwara ndagira ngo ngusengere muri uyu mwanya mbwira Imana igufashe mbwira Imana ikuyobore ntiyumve kuri wenyine ahubwo uhagarare kuri iri sezerano ngo sinzagusiga na hato sinzaguhana na hato ntabwo nzakwibagirwa rero nawe ushyire amanga uvuga ati uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya ntacyo umuntu azantwara Mana turagushima muri uyu mwanya mwiza. Ndagushima ko uri hano. Ndagushima ko wumvye gusenga kwanjye. Wumvye gusenga kuri mwene data. Iri jambo ni ijambo rikomeye mwami. Warituzaniye. None iri jambo riratubwiye ngo tuzadutana, tuzatwibagirwa. Reka imitima yacu mwami. Reka ubuzima bwacu mwami. Bwongere wishwe muri wowe. Utugirire neza. Muri ibi bigeragezo, muri inkubi y'umuyaga, muri iki cyorezo gihari, komeza uduhishe. Tuzatinya kandi tuzaduhana tuzadutererana reka buri umwe wese mwami ahumurizwe nawe tuzamuhane tuzamutererana amahoro yawe abane nawe mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen Yesu aguha umugisha kandi Yesu akugirire neza urakoze cyane